Mwiza, turagushimye kuri mwiza, tugushimira urukundo rwawe n'imbabazi zawe, tugushimiye kuri gitangaza. Twabonye kugira neza kwawe, kandi byose twabiheshejwe n'ubuntu, byose twabiheshejwe no kugira neza kwawe. Suko twakoze imirimo myiza, suko twakiranutse, ahubwo urukundo rwawe, imbabazi zawe, wakomeje kutwereka, na n'uyu munsi turimo turazibona. Amaso yacu yabonye imirimo yawe, kandi amatwi yacu yumvishe kugira neza kwawe. Amaboko yacu yakoze kubitangaza, wadukoreye ubwacu, ishimwe waturemeye mu mitima. Niyo mpamvu iki gitondo imitima yacu ihugukiye kuzamura icyubahiro cyawe. Turavuze tuti, Data, habwe icyubahiro kuko uri mwiza. Isi yose, indimi zose, ibyaremwe byose, bivuge gukomera kwawe, bivuge imirimo yawe, bivuge ibitangaza wakoze. Data, twe turiho tubasha kuvuga, tukazamura ibiganza, imitima yacu igatekereza, iminwa yacu ikavuga. Data, iki gitondo ni igitondo cy'umugisha, ni igitondo cy'ishimwe, ni igitondo benshi batabonye, ariko twe turakibonye, tukibonye kubw'ineza yawe. Abatambutse bakibagirana, bifuje kubaho nk'uko turiho, bifuje guseka nk'uko duseka, ariko ntibabibonye. Isi tubamo, isi tugendamo, iyi si itubabaza kenshi. None aha dusenga, iki gitondo dusenga, tuvuga imirimo, tuvuga gukomera kwawe. Hari benshi bari mu marira, hari benshi bari mu gahinda, hari benshi babuze ibyishimo, hari benshi babuze aho berekeza, hari benshi bigunze, hari benshi bubitse umutwe, hari benshi bari kurira mu mashuka yabo, hari benshi baraye bicaye, hari n'abandi bafite umuruho barimo baritera. Isi ubwayo ntitwishimira, ariko ijambo ryawe rirambwira ngo isi iraboneshwa ishyano n'ibigusha abantu byayo. Tukiri mu isi uyiturindiyemo, tukiri mu isi tukiyituyemo, tugendane nawe, ikiganza ku cyawe, ikirenge ku cyawe, ijisho ku ryawe, kugira ngo tubashe kuyirindirwamo, uturindira muri iyi si itubabaza. Data, imitima yose ihugukiye kuvuga imirimo yawe muri iki gitondo. Wakijije indwara zari zikomeye, uzikuraho, ukiza kanseri, ukiza imitima, ukiza indwara z'umubiri zose. Amaso yacu arabibona, amatwi yacu arabyumva, ku bwacu abakize turi ibihamya by'abasigaye barwaye. Nubwo bari kubabazwa, nubwo bari kurira, nubwo bafite agahinda, nubwo bafite umubabaro, ariko ninde wundi wabasha kubahumuriza? Ninde wundi wabasha kubakiza? Natwe ubwacu turi ibihamya, ntituri buze kubahamiriza ngo babyumve, kuko bari kubazwa n'umubiri. Wowe ubwawe, kubw'imbabazi, kubw'urukundo, warambura ikiganza ukagikoza kuri uyu mubiri ubabaye, ukagikoza kuri uyu murwayi uri ku gisasiro cye, ukagikoza kuri uyu murwayi uri mu bitaro, maze akumva ineza, imbeho idasanzwe igendagenda mu mubiri we, akumva gukira, akumva ihumure, maze Data agatuza, akavuga ati, nanjye ndashimye, ndanezerewe, kuko numvishe impinduka mu mubiri, kuko numvishe impinduka idasanzwe ku buzima bwanjye. Reka tube ibihamya bihamiriza aba ko indwara zikomeye zakize, maze nabo Data bizere gukira. Nyiringabimana, benshi bashonje, hari abo wagaburiye, hari abo wabahaye ibyo kurya, imitima yabo igubwa neza, imibiri igubwa neza. Reka tube ibihamya by'abashonje, nubwo badafite aho berekeza, nubwo ubuzima bwanze kandi abandi bari kubimena. Data, reka imbabazi zawe, urukundo rwawe, ibyo turirimba umunsi ku munsi, ibyo turirimba umunsi ku wundi, nawe bibashe kumugeraho, abashe kumva ahumurijwe,
arahumurizwa nuko uramugaburira uko turi bihamya data reka ubwiza bwawe reka ineza yawe reka ubuntu bwawe reka urukundo rwawe bikore kuri we maze agirirwe neza umugabo yaramutaye asigarana abana afite icyo kubagaburira ninde wundi ko nta n'uwo mu muryango we wamugirira ubuntu ko nta n'uwo mu muryango we wamugirira imbabazi usibye wowe wareba ababana ukabagirira impuhwe maze nawe ukamugirira impuhwe maze uwamutaye akagenda nawe ukamusanga aho ari mutima we ukawuhindura ababuze imibereho n'ubuzima data ninde wundi wabagirira impuhwe imwe na rimwe turabareba tukabita abasazi imwe na rimwe tukabareba tukabita ko ari igihano imwe na rimwe tukabareba tukirengagiza ko ari ku buzima bugenza imwe na rimwe tukabareba ntitwibuke ko hari imibereho izengereza abantu reka rero wowe utirengagiza data wowe ugira impuhwe data we mubyeyi wacu reka ubareba n'amaso y'imbabazi ubagirire neza maze data ubwiza bwawe uze kuri bo ubahe ihumure mu mitima bereka ubuzima bereka aho batura batahafite badafite aho berekeza bari mu buzima bubagoye bari mu buzima bubavunnye nyamara data wowe wenyine ugira impuhwe ukagira imbabazi urabasanga ku muhanda bari kuzerera n'ibyaha biri kubazerereza n'imibereho kubazerereza n'ubuzima buri kubazerereza babuze ubuturo ariko wowe wabagirira imbabazi ukabagirira ubuntu maze ukabaha ubuturo ndabakweretse muri iki gitondo baturemeye cy'umugisha wenda ubwo turimo turishima ubarimo bararira rimwe na rimwe umutima urira umutima ubabaye umutima ufite agahinda umutima ujugunya ibyiringiro bene uwo mutima biragora kushima rimwe na rimwe benshi usanga bicuza ubuzima bakicuza ko babayeho ariko ntibabigizemo uruhare kubaho nubwo ubuzima barimo rimwe na rimwe usanga benshi baravugize amahitamo yabo ariko wowe ntureba nk'abana b'abantu wowe ntiwitegereza nk'abantu kuko ari wowe umenya isuruse ya byose ukamenya imvano ya byose aba nabo ubagirira ubuntu bakire kubaho mu izina rya Yesu bakire ubuzima bakire gutuza bakire ihumure bakire data imibereho bakire bamenye ko umubyeyi abareberera abariho hafi amaso ye abariho maze nabo imitima yabo yakire gutuza yakire kwishima keshi hari ubwo tuba turi mu mibereho dukunze tukayigendagendamo twishimye tugahura n'abacu tugaseka ariko abandi bashinze iryinyo kurindi ndetse birirwa bahekenya kubera imibereho kubera ubuzima nta bitwenge bagira ariko wabaremera ibitwenge ubu turiho dusenga turiho tunezerewe kubw'uyu munsi kuko iki gitondo waturemeye hari n'uwumva afite umugambi wo kujya kwiyahura ariko uyu mutima ugambirira gutya nta wundi wawuhumuriza nta wundi wawuramburaho ikiganza nta wundi wawereka gukira nta wundi waha ubuzima ariko wowe ureme ubuzima iki gitondo umuremere ubuzima umuremere imibereho data kugira ngo abashe kumva atuje uyu nguyu nawe harimo aratuza bikanga arimo ararwana n'umutima bikanga kubera ko abuze amahoro aho yashakiye nta mahoro washakanye nta mahoro abo bamubyaye nta mahoro bamuhaye cyangwa se abo yabyaye nta mahoro bamuhaye aburiye amahoro mu muryango ninde wamuha amahoro ninde wamuha gutuza usibye wowe ugira imbabazi usibye wowe ugira ubuntu wamusanga niba baramutaye niba baramwanze niba baramujugunye ni wowe wenyine ubizi ni wowe wenyine ubireba ukabimenya rimwe na rimwe benshi batubwira ubuzima bakatubwira imibereho y'ibyo barimo ariko bene ibyo ni agahinda n'umubabaro natwe ubwacu ntacyo tubafasha ntacyo tubahaye kuko nta cyanezeza umutima wabo dufite ariko wowe ureba n'amaso y'imbabazi ariko wowe ureba ibikwiriye umuntu wese reka ubagirire ubuntu bwinshi busaga maze imitima yawo ivuge ngo tubonye neza y'Imana maze imitima yawo izamure amashimwe
ivuga iti tubonye kugira neza kwa data. Uri umubyeyi, uri umunyembabazi, uri umunyempuhe, ugira urukundo. Kamere yawe n'urukundo, kamere yawe n'imbabazi, kamere yawe ni nziza, kandi kamere yawe iyo ngiyo niyidutera kumva tuguwe neza. Reka imbabazi zawe, reka urukundo rwawe rube kuri bo, kandi uyu mutima wihebye, reka uyu mutima wihebye, reka uyu mutima wihebye, ari we wenyine uwuzura, uzahure. Data, iyi si tubamo, umuririmbyi yaravuze ngo nta mahoro yuzuye twabonamo, ariko kwa data hari amahoro asendereye. Kuri wowe hari amahoro asendereye, kuri wowe hari amahoro agwiye. Reka ayo mahoro agere kuri buri wese, kandi ayo mahoro buri wese no kuri ayumve ayarimo, kuko ntitunezezwa n'ibyinshi dufite, ntitunezezwa n'ibyo tubona, ntitunezezwa n'ibindi, kuko turi mu isezerano rivuga ngo udusigiye amahoro atari nk'ay'abisi batanga. Ayo mahoro n'uwo munezero nibyo tubamo. Abatarakumenya ntibafite ayo mahoro, abatarakira ntibafite ayo mahoro. Rekubuza agakiza uri kubabazwa n'ibi byaha, rekubuza agakiza uri kubabazwa n'ibyo arimo, kandi bikamutera umubabaro udashira, ndetse bikamwerekeza kwiyahura, bikamwerekeza guhonda impanga aho yicaye, kandi atunze, kandi afite byose. Data, ubu ngubu nawe umureba n'amaso y'imbabazi, umukure mu mubare w'abarimbuka, umushyire mu mubare w'abakira, umushyire mu mubare w'abakizwa. Data nyiringabo, ab'imitima yabaye akahebwe, abo ngabo ni we wenyine ubasha kubagarura, kandi ukabagarura mu rugo, ndetse ukabakiza umuvumo, umuvumo mubi. Urakoze data, urakoze kuri mwiza, urakoze kuri umutabazi, urakoze kuri umurengezi. Reka uyu mubyeyi ufite agahinda byabimuteye, ni wowe ubizi, ni wowe wamugirira ibambe, kuko uri urukundo, kuko uri umunyempuhwe. Reka uyu mupapa nawe yumve gukira kwawe muri we. Benshi business irabasaza, umutima ukabura amahoro. Twe twabona tukabona ko batunze, tukabona ko banezerewe, ariko muri we adafite amahoro. Nyamahoro, nyamara amahoro utanga nta wundi uyatanga. Amafaranga ntiyatanga amahoro, nta kindi gishobora gutanga amahoro, ni wowe wenyine utanga amahoro. Reka buri wese ugukeneye amahoro umuha amahoro yo mu mutima, ubundi nawe agenda afite ibitwenge. Ababuze uko babigenza ubereka inzira. Data, tukiri mu isi uyiturindiremo, uyidukomerezemo. Aba babyeyi biteguye kwibaruka, reka ubane nabo, ubasange. Data, ubereke ko wabanye nabo kuva ku munsi wa mbere kugera na uyu munsi ukiri kumwe nabo, maze bitegure kwakira umugisha w'imbuto yawo, banezerewe, baguwe neza, batihebye, batikanga, batabona ko bicitse. Ahubwo data, ubane nabo kugira ngo umunsi baza kurambura ibiganza bakira umugisha, banezeranywe n'imiryango. Data, abafite umubabaro kubera babuze ababo, nabo ubahe gukomera, ubahe ihumure. Kenshi hari ubwo bibaza ngo Imana yaturetse, ngo Imana ngo irihe, ariko ho ruhari. Reka rero ubiyereke kuri kumwe nabo, kandi nyiringabo imitima yabo yumve yuzuye ihumure. Urakoze data kubw'igihugu cyacu waduhaye, igihugu cy'umugisha, kugira ngo tugituremo, kugira ngo tugihahiremo, kugira ngo tukiboneremo ibyiza. Maze data, igihugu cyacu ukomeze kugiha umugisha, ucyagure, kandi buri wese muri cyo agubwe neza. Uduhere umugisha mu gihugu, uhereye ku muyobozi w'igihugu,
reka imigisha iva kuri wowe imugereho n'umuryango we igere mu bagize guverinoma ndetse n'inzego zose kugera mu nzego z'ibanze na rubanda data kugira ngo buri wese yumve uwo mweruvuye ubukuru umugezeho urakoze kubw'ineza n'urukundo byawe reka umutima wose wakira icyo ukeneye niwe umenya ibyo twifuza ariko ukamenya n'ibyatugirira umumaro reka buri wese umuhe ibimufitiye umumaro abafitanye amakimbirane uwahe guhuza ni gute bahuza umwe atemera guca bugufi no kumwe wamusanga aho ari maze umutima we ukawuturisha kugira ngo abashe guhura na mugenzi we bahuze maze buri wese muri iki gihugu yumve yakiriye umunezero maze buri wese yumve ku mudugudu atuyeho aguwe neza ibi bizagabanya bya bibazo bizagabanya bya byago bizagabanya bya bindi byose byakabaye biba bibi data ku gihugu cyacu urakoze kuri mwiza urakoze ko wemeye kubana natwe urakoze data ndumva umutima uguwe neza ndumva umutima unezerewe ndumva nishimiye ko data wamenye ukangira umwana wawe ukangira umwe mu watoranije kugira ngo nanjye mensangira n'ubwoko bwawe ibyiza data nyiringabo abari mu nzu y'imbohe nabo turabazirikana turabasengera data uko twumva ari kubumva uko twumva uwumve uko tugenderera nabo ntubareke imitima yabo ni wowe umenye ibirimo ni wowe uzi icyo ubaha kandi ukakibahera ubuntu ndetse n'imbabazi n'ubugwaneza bwawe ndagukunda Kristo ndagukunda kuri mwiza kandi ni koko niwe wabanje kunkunda niki cyambuza kugukunda kandi ari wowe wabanje kunkunda ndetse ukabinyereka uko wabinyeretse nanjye niko nifuza reka rero uturindire muri isi turindire muri iki gihugu turindire ku mudugudu ugiye gukomera kandi buri wese umutima we umuhe ikiza akwiriye gukora umwereke inzira akwiriye gucamo kugira ngo twe guteshuka ku murongo waho wadusize data benshi bakizwe benshi bamenye inzira y'umusaraba bayibemo bayituremo data maze abacogoye nabo ubongera imbaraga maze ubwo turi hano dusangira nabo waduhaye kumva n'abadukurikiye ubwo tugenderera ubagenderere kandi uduhe ibyo kubaha bikwiriye twe ntitwabasha guhaza abantu ibyo bakwiriye guhabwa ariko buri wese ubanye natwe muri uyu mwanya umuhe umugisha kandi umuhe ibimukwiriye reka uyu munsi ineza yawe igere mu maso y'umuntu wese maze ubwiza bwawe buture muri buri muntu icyubahiro kibi cyawe abakozi b'Imana bose banyuze hano bari bunyure hano batambutse ijambo ryawe batanga ibyo bahaye reka babivuge mu kuri no mu mwuka kuko igihe kigeze kugira ngo buri wese atange icyo wamuhaye kandi agikore mu buryo kwiriye aramya mu kuri ndetse no mu mwuka maze n'imitima yose yakira nayo ize kugubwa neza urakoze kugize neza icyubahiro kibi cyawe data icyubahiro kibi cya papa kuri umubyeyi mwiza kandi ko kuri papa kuko warabitweretse nahatambutse warabitweretse na n'uyu munsi ukomeje kubitwereka icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo tubyambaje twizeye amen amen data urakoze icyubahiro kibi cyawe amen